Reka nze mbabwire chemistry yo mu rugo cyangwa se noneho chemistry yo mu buzima busanzwe. Se wenda urugero, ko wiga chemistry, nk'umubyeyi akubajije, ariko mwana wa, iyi ko njya numva ifumbire ngo NPK, hano bisobanuye iki? Wamusubiza ngo iki? Wamubwira ko NPK ari indege? Wamubwira ko NPK ari iki? Wamusobanurira ngo iki? Ubwira ati: "Mbwira NPK, njya numva ngo za NPK, izo fumbire za NPK bisobanuye iki?" Wamubwira ngo iki? Ngate 250, Ngate 250. Muraho neza abanyeshuri beza. Mbifurije ikaze mu isomo ry'uyu munsi. Ariko mbere yuko dutangira isomo ry'uyu munsi, reka mbanze mbabwire chemistry yo mu rugo cyangwa se noneho chemistry yo mu buzima busanzwe. Se wenda urugero, ko wiga chemistry, nk'umubyeyi akubajije, ariko mwana wa, iyi ko njya numva ifumbire ngo NPK, hano bisobanuye iki? Wamusubiza ngo iki? Wamubwira ko NPK ari indege? Wamubwira ko NPK ari iki? Wamusobanurira ngo iki? Ubwira ati: "Mbwira NPK, njya numva ngo za NPK, izo fumbire za NPK bisobanuye iki?" Wamubwira ngo iki? Tubwire, ntakamufasha. Wamubwira ko NPK ni ifumbire mvaruganda irimo nitrogen, phosphorus na potassium. Ariko ikibazo, izi element ntiyazimenye. Aha. Wamubwira iki rero? Wamubwira ko ari ifumbire ifasha ibihingwa gukura neza, harimo ibyiganjemo ibinyampeke, ibirayi se n'ibindi. Mbere yo kumusobanurira rero ibyo ngibyo, wamuha urugero rw'ibihingwa bikoresha iyo fumbire kugira ngo se: "None se mwana wanjye, iyi fumbire yitwa NPK nayikoresha mu ki? Nayihingisha ibihe bihingwa?" Wamubwira ko harimo ibigori, ikindi harimo ibirayi. Ibirayi nabyo wakoreshamo NPK. Ikindi n'ibindi ibinyampeke. Ubwo ibirayi nabyo, ibirayi, ibigori, ingano nazo washyiramo NPK. Ni ukugira ngo rero nubwo twiga chemistry, tumenye ko hariya hanze uriya muturage uri hariya Nyabushingitwa azamenye ngo ifumbire ya NPK nayikoresha muri bino bihingwa, kurusha uko wamubwira ngo ni ifumbire nyine imvaruganda ni nyinshi, ariko noneho akubwiye NPK, hari nubwo wongeraho 17, 17, 17. 17 rero, iyi 17 ya mbere ni ingano ya nitrogen irimo, indi 17 ni ingano ya phosphorus irimo, indi 17 ni ingano ya potassium irimo. Ibyo rero, ikindi ifumbire wamubwira yamufasha ni uko ikungahaye kuri iyi potassium ifasha igihingwa gukurura imyunyungugu. Si imyunyungugu gusa, ahubwo n'amazi, bituma icyo gihingwa kibasha gukurura ayo mazi ndetse n'indi myunyungugu. Ikindi bigatuma n'igihingwa kigira amababi akuze neza, amababi agakura neza ku buryo bwihuse. It increase the rapid growth of the leaf. Sibyo? Ikindi ukamubwira ati: "Rero mubyeyi, jya witabira guhinga ukoresheje ifumbire mvaruganda, kuko yongera iki? Umusaruro." Bityo ukaba umufashije umuryango nyarwanda kumenya guhinga, kumenya guhingisha ifumbire mvaruganda, ndetse n'umusaruro ukiyongera, kugira ngo tubone ibyo kurya bidutunga. Murakoze cyane, mujye mufasha ababyeyi basobanukirwe ubutabire rusange. Murakoze.